ubuyobe, imitego n'ibitero bya sekibi, ububasha bwa muntu, urumuri rwa muntu, umutsindo, ubutabazi bw'abamarayika, ubucibwe bwa shitani, ubutabazi bw'abatagatifu, inyenga ku isi, muri umunyu w'isi, muri urumuri rw'isi. Urambabaje cyane. Nkubabaje Ngaho basi urakumva nirukana mu mibiri y'abarwanyi nari ufite gahunda yo kunaniza imibiri kugira ngo ndebe ko izo roho zanyu izo ngabire zanyu mugabo zibura aho zikorera ku bubasha nari nyibafiteho mugabo ngaho yirukana mu mubiri urakumva yirukana mu mibiri yacu ububasha bwose bwari mu mibiri y'abarwanyi ndabura imbere mu izina rya Kristo umwami. Amashitani yose yategaga imitego abarwanyi, abamarayika barinzi bayabohesha iminyururu, bayabohere munsi y'umusaraba Kristo umwami yabambweho, yose ndayaboshye mu izina rya Kristo umwami. Sekibi nicyo usigaranye? Nicyo usigaranye Sekibi? uraho twari twihishe inyuma y'amatwi y'abarwanyi dushaka yibura kugenda twongorera kugeza igihe batumva bakarambika muntu we bakarambika tukabananiza. Ububasha bwari bwihishe inyuma y'amatwi y'abarwanyi ndabura imbere mu izina rya Kristo umwami. Amashitani yose arara inyuma y'amatwi y'abarwanyi, abamarayika bayabohesha iminyururu, bayabohere munsi y'umusaraba Kristo umwami yabambweho. Sekibi Sekibi nicyo usigaranye? Nicyo usigaranye? Mugabo waretse nkagenda Nicyo usigaranye? nkagenda Nicyo usigaranye Sekibi? Sekibi nicyo usigaranye? urabona nta kintu ufite pe nkagenda Nicyo usigaranye? nta kintu ufite reka nigendere nta kintu ufite reka nigendere Pfukama munsi y'umusaraba Kristo umwami yabambweho. nta kintu ufite pe Ku kizingo cy'amahwa Kristo umwami yatamirijwe, ku misumari Kristo umwami yatewe ku musaraba, munsi y'ibirenge bya Bikira Mariya nyina wa Jambo, munsi y'ukwemera kwa Kiliziya imwe gatolika itunganye yashinzwe na Yezu Kristo ku ntumwa 12, munsi y'intebe ya Petero mutagatifu, munsi y'ibirenge bya Bikira Mariya nyina wa Jambo, munsi y'ibirenge bya muntu, munsi y'umutsindo wa Kristo umwami na Bikira Mariya nyina wa Jambo na muntu. Wapfukamye? Wapfukamye Sekibi? Upfukame ku nkota zose z'abarwanyi. mugabo ntukadusuzugure kuri ako kageni ariko ubundi ukadusuzugure wa muntu we urakumva reka dusuzugure muracyari mu isi turimo nakamba murambikwa nago mujuje ibyangombwa ku buryo twakaba munsi y'ibirenge byawe. Ikamba twararyambitswe muri batisimo. Muri batisimo twahawe ubusaseredoti, ubuhanuzi n'ubwami. Hari umwami utagira ikamba? mugabo we ntukadusuzugure Ikamba twararyambitswe muri batisimo. turatisha na tubatisimu twawe tuvuze iki se ni kangahe tuzinya batisimu
kangahe? ububasha bwawe bwazimyaga batisimu byaburimbuye mu izina rya Kristo umwami. Amashitani yagendaga ku bantu bahawe batisimu nyabohesheje iminyururu y'ingabo zo mu ijuru, aboherwe munsi y'umusaraba Kristo umwami yabambweho. Batisimu zose mwazimije ndazicanye mu izina rya Kristo umwami. Urumuri rwa batisimu ndarucanye mu izina rya Kristo umwami. Mugabo ngaho nyirukana mu bwonko bw'abana batoya basi nari nicayemo nindangiza nigendera nta kindi. Ububasha bwawe bwari mu bwonko bw'abana bato ndaburimbuye mu izina rya Kristo umwami. Amashitani yose yahigaga abana bato, abamarayika barinzi bayabohesha iminyururu bayabohere munsi y'umusaraba Kristo umwami yabambweho. Sekibi Mugabo basi reka ngende nagende. wapfukamye Ngende. wapfukamye Napfuka. shyira ikiganza cy'iburyo hejuru. Ntacyafite. Rahirira imbere y'ubutabera bw'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu kwemeye ko Kristo umwami na nyina wa Jambo na muntu bagutsinze. Urahire yuko watsindiwe ku isi n'ibiyirimo byose. Urahire yuko watsindiwe kuri muntu, watsindiwe ku butegetsi, ku cyubahiro no ku bubasha bwa muntu. Urahire yuko watsindiwe kuri Noheli no ku myiteguro yayo. Urahire ko watsindiwe ku bantu bose biteguraga Noheli, ko watsindiwe ku ngabire n'inema za Noheli no ku rumuri rwayo. Urahire n'ibindi byose wakoze n'ibyo wateganyaga gukora, kandi ubanza uvuga amazina yawe n'amazina y'abo mwakoranaga. Gira vuba. Njyewe ububasha bwarutwe. Ububasha bwande? Bwarutwe. Njyewe rutwe. Rurariri ku mitwe y'abantu. Njyewe bubasha. Ay baba we. Gira vuba Sekibi. Njyewe rutwe rwikoreza. Wikorera amateka ya buri muntu wese. Wikorera ibyaha bya buri muntu wese. Wikorera amafuti ya buri muntu wese mu ntoki. Njyewe wikoreraga buri ngeso. Yewe wikoreraga umwana wose bashiraga kuri muntu pe, twateruzaga muntu, twaremerezaga muntu, twafikisaga mu buzima bwa muntu. Bazengurukaga isi yose nanduza mugabo uri ahantu hose biraga isi yose yuzura umwanda. Yuzura umwanda, umuntu aba umwanda kugira ngo wamunohe. Umwami wacu aburi nawe akandagira, naho yicara, naho
akizaga ububasha, akizaga umwijima. Ubushobozi bwacu bwose tukaba twarabuzanye kugira ngo turebe ko isi yose ihinduka umwanda, ihinduka umwijima. Umwami butegereje, umwami urangwa iki gihe, umwami Yezu Kristo ahabure ahagerera, ahabure n'aho yavuga ngo arakandagira. Ndabyemera imbere y'Imana Data na Mwana na Mutagatifu Kristo umwami yabinsindiye. Yatsindiye ku mitego yose nagiye ntega, ububasha bwose nagiye nubaka, ibiciro byose nagiye ngaba, ubugome bwose nagiye nkorera muntu, umwanda wose nagiye mushiramo nkamwikoreza. Ndabyemera imbere y'Imana Data na Mwana na Mutagatifu Kristo umwami yatsindiye ku bubasha bwanjye bwose bwari buri ku mutwe wa muntu, ku mitego yose nateze ubwonko bwe, ibitekerezo bye, amarangamutima ye, umubiri we. Ndabyemera ko byose byikoreye bijyanye amanyenga y'irimbikiro. Ndemera ko umubyeyi Bikira Mariya nyina wa Jambo yatsinze n'umuhungu we Yezu Kristo ko batsinze, nta kintu mfite. Ndabyemera imbere y'Imana Data na Mwana na Mutagatifu ko mvuye muri Kiliziya, ububasha bwanjye bwose nahashize kugira ngo butege ibyishimo, butege ubumwe, butege urukundo, butege imyiteguro y'amaza y'umwami Yezu Kristo. Ndabyemera imbere y'Imana Data na Mwana na Mutagatifu Kristo umwami yabinsindiye. Yatsindiye kuri byose nabarangarizagamo, yatsindiye ku marangamutima n'amarari yose nagiye mbashiramo, yatsindiye ku myubakire y'isi nagiye shyira mu bwonko bwabo nk'abibagiza umurimo bahamagawemo. Ndabyemera imbere y'Imana Data na Mwana na Mutagatifu Kristo umwami yatsindiye wabo umuhamagaro wabo, yatsindiye umutima n'ubwenge bwabo n'imyiteguro yabo, yatsindiye ku bwenge n'ubushobozi bwabo. Umuntu we natsinzwe ku byishimo byabo, natsinzwe ari nageze aho mbereka ko Noheli ni ibintu bisanzwe. Sinyituma ko babona Yezu, sinyituma ko bamushushanya mu bwiza bwe. Ari niganje mu bitekerezo n'ubwenge bwabo no mu myigire yabo, mu busabane nabo bwabo n'Imana yabo, byivanzemo. Ndabyemera imbere y'Imana Data na Mwana na Mutagatifu Kristo umwami yabinsindiye. Yatsindiye ku burangare bwose nabatezaga, yatsindiye ku mishinga yose nabikoreje nabubakishije. Ndabyemera imbere y'Imana Data na Mwana na Mutagatifu Kristo umwami yabinsindiye. Navuye muri Kiliziya, navuye mu myiteguro ya Noheli, navuye mu mitego yose nagiye nkora, ibitero byose nagiye ngaba, bariya amayeri yanjye yose nagiye nubaka. Ndabyemera imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Kristo umwami yabinsindiye. Ndabyemera imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ko amabije yose nabikoreje narabakoreye, nabaha amatageti, nabaha amagori kugira ngo umugabo bahore barangamiye icyo ushaka atari icyo Imana yabo ibifuzaho cyangwa ishaka. Nabo naraburijemo ugushaka kw'Imana mu migambi. Ndabyemera imbere y'Imana Data na Mwana na Mutagatifu ko byose mbivuyemo. Ngiye nikorera ubugome bwanjye, nikorera ububasha bwanjye, nikorera imitego yanjye yose. Ndabyemera imbere y'Imana Data na Mwana na Mutagatifu ko bose mbaretse. Ndekuye imitima yose y'abakristo ku bwenge bwabo, ndekuye ubushobozi bwabo, ndekuye imirimo yabo, ndekuye buri tuzi twabo twose n'ingo zabo. Ndabyemera imbere y'Imana Data na Mwana na Mutagatifu Kristo umwami yatsinze, yatsindiye mu rugo rwa muntu,
yatsindiye mu bumwe bwa muntu, yatsindiye kumwe n'urukundo rw'umuryango. Ndabyemera imbere y'Imana Data na Mwana na Mutagatifu ko Kristo umwami yabintsindiye. Mvuye mu myiteguro yabo, mvuye mu bitekerezo byabo, mvuye mu mibiri yabo. Uburangare bwose nabatezaga n'imitego yose nagiye ntega ibyishimo byabo, ntega ukwemera kwabo, ntega ubusabane bwabo n'Imana. Ndabyemera imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ko Yesu mbitsindiwe. Mvuye mu bumwe bw'abashyingiranywe, mvuye mu rukundo rw'ababyeyi n'abana, mvuye ku isakaramentu ryo gushyingirwa pe. Ububasha bwanjye bwose nyigiraho kugira ngo ntihabeho urumuri, ntihabeho imigisha umwami wanyu abazanira yababawe, kugira ngo ntabafungurira ubwabo ayibabawe inzira z'imikorere. Ndabyemera imbere y'Imana Data na Mwana na Mutagatifu ko Kristo umwami yabintsindiyeho byose. Natsinzwe. Ndabyemera imbere y'Imana Data na Mwana na Mutagatifu ko ububasha bwanjye bwose bukorera mu bapfumu, mu barozi, ububasha bwanjye bwose duteranyiriza hamwe kugira ngo tugabanye ubukana n'abakurambere, tukagabanya ubukana n'ububasha bwa Noheli mu miryango turimo tuyoboye. Ndabyemera imbere y'Imana Data na Mwana na Mutagatifu ko Kristo umwami yabidutsindiye. Yadutsindiye ku mihango yose dukora, yadutsindiye ku nzitizi zose zidushyiraho, ku mitego yose twohereza, yadutsindiye ububasha bwose twohereza ku isi, twohereza mu ngo, ingeso mbi zose dutega byose bitwongera imbaraga n'ubumwe. Yadutsindiye ku mihango yacu yose dukora, kugira ngo urumuri rwa Noheli, urumuri rutagera mu miryango twituriyemo. Ayo masadaka yose dukora, turabirekuye. Nta bubasha dufite kuri iyi si, turabirekuye. Nta bubasha dufite ku nyamaswa, nta bubasha dufite ku maraso ya muntu, ku maraso ibyaremwe byose bifite ubuzima. Ndabyemeye imbere y'Imana Data na Mwana na Mutagatifu ko byose tubitsindiweho. Ndabyemeye imbere y'Imana Data na Mwana na Mutagatifu ko Kristo umwami yatsindiye mu miryango n'ingo, ku migisha yabo, ku buzima bwabo, ku mitego yose twagiye tubatega, byose turarekuye. Ibyaha byose tubisubiza mu bya Bikira Mariya nyina wa Jambo. Twemere imbere y'Imana Data na Mwana na Mutagatifu ko Kristo umwami yabidutsindiye. Twemeye imbere y'Imana Data na Mwana na Mutagatifu ko dutsindiwe ku buyobozi. Abayobozi bose ku isi hose turabaretse. Imitego yose tubatega, ibiganiro tugirana nabo, ubugome bwose tububakira, ubumuntu tubakuramo, urukundo dukomeza kubibutsa yuko ari rwo weakness, ari cyo kintu bagomba kwikuramo. Nta nubwo bagomba kuba nk'abandi bantu basanzwe, kuko icyo gituma ko urukundo baruha umwanya wa mbere, kandi aricyo kinaniza
shyira neza ya mbere ibaho nk'umuyobozi wese. Ndabyemera imbere y'Imana Data na Mwana ari Mutagatifu. Ubumuntu bwawe turabusubije, urukundo rwawe turabusubije, ibyishimo byabo turabisubije. Turabyemera imbere y'Imana Data na Mwana ari Mutagatifu ko Kristo Umwami yadutsindiye ku biganiro byose, yadutsindiye ku buzima bwabo, ku buyobozi bwabo, ku muhamagaro wabo, ku ngabire n'inema zabo, ku mibiri yabo. Turemera imbere y'Imana Data na Mwana ari Mutagatifu ko Kristo Umwami yadutsindiye mu ngo zabo. Tugiye bitazongera kugaruka ku isi ukundi tuvuye ku isi. Turabyemeye imbere y'Imana Data na Mwana ari Mutagatifu ko ububasha bwacu bwose twari dufite mu kirere, twari dufite ku butaka, twari dufite mu mazi. Mugabo amakisida yacu yose twakoraga, amaraso yose twavomaga, mugabo imbaraga zose twakamuraga muri muntu, twibikiraga ububasha bwose, ububasha bwose twari dufite bwashize muri butege muntu kugira ngo dutege roho zabo tuzakire, tubakire. Byose turabyikoreye ku muco, turemera imbere y'Imana Data na Mwana ari Mutagatifu ko byose tubitsindiwe. Dutsindiwe ku myidagaduro yose twakoreye umuntu kugira ngo umuntu azatugabire roho ye, atugabire ubuzima bwe, atugabire ibyo byose ntacyo yisigarije. Tubane, tukundane, dukorane, tukorane. Ndabyemera imbere y'Imana Data na Mwana ari Mutagatifu ko Kristo Umwami byose yabidutsindiye. Imigambi yose twayitsindiyeho, turemera imbere y'Imana Data na Mwana ari Mutagatifu ko Kristo Umwami yadutsinze. Turabyemera imbere y'Imana Data na Mwana ari Mutagatifu ko agahinda kose twakoze twakoreye umuntu, amateka yose tubakiye muri muntu tukagerekaho n'andi, urwango tubatse muri muntu, uburakari n'umujinya n'umushiha, amagambo yose twateguye kugira ngo azangize urukundo twateze mu kanwa ka muntu. Turabyemera imbere y'Imana Data na Mwana ari Mutagatifu ko byose tubitsindiwe. Turatsinzwe, yewe turatsinzwe. Turabyemera imbere y'Imana Data na Mwana ari Mutagatifu ko Kristo Umwami yadutsindiye. Turabyemera imbere y'Imana Data na Mwana ari Mutagatifu ko Kristo Umwami yadutsindiye ku myidagaduro yose, ku byishimo byose twakoreye umuntu. Twongeye turemera imbere y'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ko Kristo Umwami yadutsinze, yadutsindiye ku rugomo rwose, ku bugome bwose, ku mayeri yose dukorera muri muntu kugira ngo umuntu dukomeze dukomeze ubumwe bwacu, kandi kugira ngo umuntu dukomeze tugirane amasezerano ndakuka y'ubumwe y'urukundo hagati yacu nawe. Ndabyemera imbere y'Imana Data na Mwana ari Mutagatifu ko mbitsindiwe. Tsindiwe ku bana, tsindiwe ku bana, ibyishimo byabo nari ndi kwiba, ububasha bwose nari ndi kubageraho, imitego yose nateze ingo zabo. Ndabyemera imbere y'Imana Data na Mwana ari Mutagatifu ko Kristo Umwami byose yabitsindiye. Ngiye bitazongera kugaruka ku isi ukundi, natsinzwe yewe. Ndabyemera imbere y'Imana Data na Mwana ari Mutagatifu ko Kristo Umwami yatsindiye ku barwayi, yatsindiye kuri byose nabongoreraga, kuri byose nabananizagamo. Ndabyemera imbere y'Imana Data na Mwana ari Mutagatifu ko Kristo Umwami yatsindiye ku makopi, ku mavideyo yose mbashushanyiriza nkabakorera kugira ngo mugabo nanize ubwonko, nanize ukwemera kwabo, nanize ibyishimo byabo, nanize buri kintu cyose bashingiraho. Bemera gukomeza gukora, bemera ububasha bw'Imana kubakoreramo. Ndabyemera imbere y'Imana Data na Mwana ari Mutagatifu ko Kristo Umwami yabitsindiye. Yatsindiye ku busabane bwe nabo. Ndabyemera imbere y'Imana Data na Mwana ari Mutagatifu ko mbitsindiwe. Ndabyemera imbere y'Imana Data na Mwana ari Mutagatifu ko ntsindiwe ku madosiye yose nari mfitiye abarwayi, nari mfitiye muntu. Ngiye bitazongera kugaruka ku isi ukundi. Imitego yose nagiye ntega abarwayi byose ndabyemera ko byose bijyanye ku mpinga y'irimbikiro.
ndemera imbere y'Imana Data na Mwana ari mutagatifu ko mvuye ku gutwi kwabo, mvuye mu mibiri yabo, imitwe yabo, ndabyemeye ko mbatsindiweho. Iyo nsinze nta kindi kintu mfite, mundeke nigendere niba hari ibindi utarahiye, ubutabera bw'Imana buguhera ibihano bisumba ibindi bihano umunyenga y'irimbukiro. ndahiyemera imbere y'Imana Data na Mwana ari mutagatifu ko indwara zose nateje, ibihombo byose nateje, byose mbitsindiweho. Ndabyemera, natsinzwe, yewe natsinzwe. Yesu Kristo yatsinze. Mugabo ndabyemera, natsinze. Icyaha cyo kwica nari ndi gushishikariza muntu kugira ngo ayowe kugira ngo icyo cyaha gitume ko Imana yanyu yibura imenya ko umuntu nta mpamvu yo kongera kumuvunikira, umuntu azakomeza amere nkatwe, isi ayirekure ntiyongere no kwitekereza. ndabyemera imbere y'Imana Data na Mwana na Mutagatifu ko nabyo mbitsindiwe, ndeke nigendere nta kintu mfite. niba hari ibindi utarahiye, ubutabera bw'Imana buguhera ibihano bisumba ibindi bihano umunyenga y'irimbukiro. wikubye inshuro tiriyari miliyari 200. niba hari ibindi utarahiye, ubutabera bw'Imana buguhera ibihano bisumba ibindi bihano umunyenga y'irimbukiro. wikubye inshuro tiriyari miliyari 300. Ibindi bintu ufite wamana we ukanigendere. niba hari ibindi utarahiye, ubutabera bw'Imana buguhera ibihano bisumba ibindi bihano umunyenga y'irimbukiro. wikubye inshuro tiriyari miliyari 400. niba hari ibindi utarahiye, ubutabera bw'Imana buguhera ibihano bisumba ibindi bihano umunyenga y'irimbukiro. wikubye inshuro tiriyari miliyari 500. byari byo munsi y'umusaraba Kristo umwami wambweho. byari byo munsi y'umusaraba Kristo umwami wambweho. byari byo munsi y'umusaraba Kristo umwami wambweho. amacumu y'ingabo zo mu ijuru nakumanukireho, imyambi y'ingabo zo mu ijuru nikumanukireho, inkota z'ingabo zo mu ijuru zikumanukireho, amacumu y'ingabo za Bikira Mariya nyina wa Jambo akumanukireho, imyambi y'ingabo za Bikira Mariya nyina wa Jambo ikumanukireho, inkota z'ingabo za Bikira Mariya nyina wa Jambo zikumanukireho. byari byo munsi y'umusaraba Kristo umwami wambweho. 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 bavemo bavemo bavemo. byari byo munsi y'umusaraba Kristo umwami wambweho. byari byo munsi y'umusaraba Kristo umwami wambweho. bavemo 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 bavemo. Mana Data nyir'ijuru, ndakwinginga ngo urambure ikiganza cyawe ku bana bawe, utumanuremo inema, ububasha, ubutwari, ubudacogora n'ubudahangarwa, uduhe gutsinda ibigeragezo, ibishuko n'imitego ya nyakibi. ndagusanga urambure ikiganza cyawe, uduhe umugisha ubwenge bwacu, umugisha ibitekerezo byacu, umugisha roho zacu n'imibiri yacu, umugisha ibyo waduhaye n'ibyo witegura kuduha byose. umugisha wawe udutagatifuze, umugisha wawe uturinde, umugisha wawe udukomeze, umugisha wawe uzatugeze mu ngoma y'ijuru. mubyeyi impuhwe Bikira Mariya, ndagusanga udushyire mu gishura cyawe,
uducubize mu nyanja y'impuhwe z'Imana, uduture kuri aritari yo mu ijuru. Bikira Mariya Nyirimpuhwe, wibuke ko ntawe wigeze kumva ko washubije inyuma aguhungiyeho agutakambira ngo umurengere umusabire. Nicyo gituma nkwizera ndakugana nkuganyira, umagareho ko ndi umunyabyaha, mubyeyi w'umukiza, ntiwirengagize ibyo nkubwira, ubyumve ubyiteho. Amen. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Ubuyobe, imitego n'ibitero bya Sekibi, ububasha bwa muntu, urumuri rwa muntu, umutsindo, ubutabazi bw'abamarayika, ubucibwe bwa shitani, ubutabazi bw'abatagatifu, inyenga ku isi, muri umunyu w'isi, muri urumuri rw'isi.